mbese umbonye mu mutima w'urugote ashambonye waba mutima w'urugote eh abantu burere urumva kwaje bakoreshaho mu waka ku turi burimo no kwiga so ikirushya rero nago ngende cyari kujya muri ibyo ngebyo ifite ibintu byinshi ngomba gukora ariko ibyo bintu baza kubitekereza ndabona nshobora kuba nagutindije yego kuko utangiye kujya ku ishuri nshobora kuba nagutindije nari n'izuba riri aha ngaha se uje ngo ushaka kunywa amazi ndabona hari izuba ishaka nacyo kiba kimeze nabi izuba riba rihatari ni mazima nta ibi ntabwo ndimo gutura oh thank you we biragoye guhora n'umuntu nyine akubwira ngo akiranywa amazi mutaziranye ntagatanga uyu muhungu muzima twahura no kuri iyi saha ntago ari amasaha yo gutereta yo umwanya wanjye unakarije uri kumbwira ubwo bugambo ngo wangira iki ngo umugore ngo hajya n'iki mwese ko ntiwari wabyemeye The Choice Live. kodeshwa hano muri zikagitse sinabimenya ariko buriya ntabwo zabura umuntu ndashaka gutura hano gutya muri zikagitse nari mpageze nabaye kubera nshaka gutangira gukorera hano hafi abana ashaka akazu hafi aha ngaha wenda niba amazu ajya aboneka kose ashobora kutabura abahari abona ko hari amazu menshi kuri n'igikapu se wowe warugiye njye sikoro Baby guys. You got shoes. Just shoes. Was that Monte Kenya? Yeah. Ah, okay. Hey, we got night. Yeah. Ah. Hey, what's this over there? Did you Hey, na kundi mo na gomba quick. Hmm. Yeah, you see. Na chijera uta vunit. Hey. Hey. Sawa cha. Robo sufa kushuri na samba. Sambi. Sambi is alin. Ntabwo bikugora kuba utuye hano Gikondo si Gikondo aja ukajya kwiga Kicukiro Mount Kenya nabonye bara iri kure bya Hatari ntabwo bikugora ntabwo biba byoroshye ariko nyine ntacyo ugera utavunitse nyine ugomba gukora cyane okay ntabwo biba byoroshye byo buriya gutegura ubuzima biba ari Hatari biba bisaba izindi mbaraga ariko buriya ubusoje bigenda neza birushaho kuryoha abantu to rero urumva ku mise ndasa no ku ntego kugira ngo nihute ntaza no kugufata umwanya wo kujya ku ishuri so urabona ibyo ari byose tuba tugenda dukura ndavuga njye ariko simvuga ku ruhande rwawe rimwe na rimwe umuntu aba anyuzamo akavuga ariko se kuko kera habagaho kurambagirizwa hakabaho umuranga akakurangira umugeni ariko muri iki gihe ntago ibyo ngibyo bigikora umuntu niwe usigaye wishimira agashotinga agashot byacamo nyine mugashaka ukuntu umubyaranja nturi singo yamusingo kuko kiri kuyimbaza avuga mbere duhuye nyine urumva abajama hari ukuntu twebwe duhita turasa ku ntego cyane umuntu ugushyira mu muhanda tu eh hari umuntu uganira n'umuntu kuko buriya ni abakobwa bake ushobora kuza ukamubwira bite nitwa gutya agahita gutega amatwi urumva kuko ubundi atareba akavuga atareka iki gitipe n'ibigofero n'ibishyi n'ibishati bijabiriye wowe wasanga ari igisambo gishaka no kunyiba so rero umuntu uhita gutega amatwi tubona ko afite ubumuntu uwo muntu tubona ko yaba mutima w'urugo
mbese umbonye mu mutima w'urugo ashambonye wabo mutima w'urugo pe ukaha abantu uburere urumva ukajya ubakoreshaho umwaka ko burimo no kwiga so wikirushya rero ntago ngende cyari kujya muri ibyo ngibyo ufite ibintu byinshi ngomba gukora bimeze gute se ntago ujye utekereza ko uzashaka umugabo njye nikigera nzabitekereza ubwo igihe kizagera ryari na wamenya ngo nikigeranye nubwo kizaba cyageze sinzi ngo ni ryari ariko ubu ngo mfite ibintu byinshi ndi gukora urimo kubaka inzu mfite ibintu byinshi ndi gukora nyine ndi kwiga ndi gukora so ntabwo rero ndi tayari urumva uzaba nka tayari nka nyuma y'imyaka ingahe ntabwo mbizi nakubwiye ngo igihe nikigera biriza so urumva rero dushobora no kumenya nawe ugasanga bise binagera mu kanya wenda tugitandukana ugahita umbwira ati umusa ati noneho ndumva nsanze cya gihe cya ari iki ntibishoboka se nabyo oya twaba inshuti gusa icyo gihe nikigeranye kizaba cyagisika twibera inshuti gusa inshuti ariko twibera abesto abesto ariko hari ukuntu ngo gahunda z'abesto b'i Kigali ngo biba ari hatari twibera inshuti gusa ukuntu ari bo bantu baba bameranye neza cyane abesto nyine abesto nasanze nyine ufite abandi ba besto oya nta ba besto ufite nta ba besto mfite ubwo ni ugiye kuba besto besto be gukundana twibera ba besto besto be besto besto benye bo ariko urumva njye ntabwo nshaka ibintu byo mu kubera ngo ufate umuntu ukamu best friendinga njyewe ndashaka ibintu biri serious relationship ifite intego urumva relationship ifite intego ibintu bifite icyerekezo ku buryo nyine dukundana urukundo rufite intego kuko imyaka ndimo kamembe imyaka ndimo ntabwo ari iyo gukina ngo besto nk'ibyo ngibyo so twibera inshuti bisanzwe two kugorana twibera inshuti bisanzwe ibintu byo gukundana wapi ntabwo njyewe mbirimo waza nk'inshuti rero nko mu besto twungutse waza kumfasha gushakira inzu se hano muri karitsiye yawe so nari hari nimero z'abakomisiyoneri ufite wowe nazo mfite ariko nabaza abashuti banjye nabaza abaturanyi okay ariko ibyo bintu baza kubitekerezaho ndabona nshobora kuba nagutindije yego kutangiye kujya ku ishuri nshobora kuba nagutindije nari n'izuba riri aha ngaha se uze ngo ushaka ukuntu unywa amazi ndabona hari izuba icyaka nacyo kiba kimeze nabi izuba riba rihatari ni mazima ntabwo ndimo gutura oh thank you wowe biragoye guhura n'umuntu nyine akubwira ngo akira unywa amazi mutaziranye abanyeshuri buriya nanjye nabaye umunyeshuri ho ndabizi inzu ukuntu biba bigoye buri ubuzima bw'abanyeshuri kubaho uri umunyeshuri biba bigoye ibintu byose ugasanga ugakenera utuntu twinshi nk'aho uri umukobwa urabona imyaka ugezemo nanone uba ukeneye izo mekapu uba ukeneye gukoresha inzara uba ukeneye gukoresha umusatsi uba ukeneye amaherena uba ukeneye utuntu twinshi cyane n'utwinshi n'abakobwa bose bari mu myaka yawe bakenera urumva rero ni ukujya kugerekaho no kujya ku ishuri n'ubundi ufite iyo nyota ugasanga biba bigoye ku zuba so makosa cyane ni ukuri nta kibazo I wish I could do more ariko wenda ubwo twamenyanye nawamenye turamenya wasanga wenda ko ukomeza kugenda ureba umuntu wanazahindura n'ibitekerezo ugasaba ibintu tubigize serious kubera ko njyewe urukundo nkwifuzaho ntabwo ari ibya best friend nshaka ibintu biri serious nshaka ibintu biri serious ku buryo twakereka ababyeyi nyine ibirori ubu se ntiwakubaka imyaka uyu ufite imyaka ugezemo ntabwo wakubaka nakubaka tuvuga ngo igihe ntikiragera cyangwa ntabwo urahura n'uwo mutima wawe wishimiye nawamenya bisaba iki se kugira ngo umutima wawe wishimire umuntu kandi nakubwiye ngo nawamenya ubwo nyine
wabona ari nawe nawamenye umva se wanyifungurira ukampa umutima wawe ku buryo twabigira serious nyine tukareka ibyo bintu byaba besto ndashoboka then tubigire serious okay no problem thank you too can I have it no. Ngo witwa Nana. Nandike kuka nimero ndaza kwandikaho nanabe. Okay, nta kibazo. Nta kibazo. Shobora kubugira isoni ariko. Uri kunera isoni. Niba ugutera isoni se gute kandi twamenyanye twakundanye. Kunera isoni njye ngira isoni cyane. Ngaya bibaho nyine urumva abakobwa. Umukobwa w'umutima agomba kugira isoni. Izo soni ntabwo tusobora nyine kwa mutima w'urugo. Uva ku ishuri sangahe? Sambiri. Ishuri sambiri. Ni ryari utiga? Muri wikendi. Ntabwo wiga. Umuntu yagufatisha gute kugira ngo dusangire agakawa tunamenyane kurushaho tumenye naho mba nubwo nshaka uhimuka ubu ngubu kugira nyine nk'abantu bakundana tumenyane byimbitse. So twazavugana tukapanga. Twazavugana tukabipanga. Okay, ntacyo bitwaye. Masomo meza. Thank you. Kugiye utanyatse nimero se. Ahubwo nari nibagiye kuziguha nazwa. Aya ntago ari ngombwa. Mbese uko wari ugiye utazinyatse, ubanza ntazo wari ukeneye. Oya ko ndi kwihuta mfite egizame nari mbyibagiwe. Ufite na egizame? Ufite egizame none ndagucanganyikishije mu mutwe gutya. Nimero zanjye rero zo ntazo ndi buguhe nyine wenda tuzongera duhure nk'uko duhuye ubu ngubu. Tuhurire mu nzira twahurira aha cyangwa ahandi nk'uko n'ubundi twahuye ntawe ubizi. Ntawe wari ubizi ko turi buhure se? Ni ukuvuga amagambo yose wari uri kumbwira uri kunyinisha n'umwanya nawe magazana uri kunyinisha nawe ukinishaga nyine nabonye abakobwa mugira ukuntu mwifunga ariko nagukinisha nta gahunda z'inkunga ariko sika abahungu b'ingegera bamaze kuzura muri Kigali akanya mbaye ingegera kandi twari twakundanye se ntagatanga uyu muhungu mwiza twahura noneho kuri iyi saha ntago ari amasaha yo gutereta ya umwanya wanjye unakarije uri kumbwira ubwo bugambo ngo wangira iki ngo umugore ngo hajya n'iki mbese ko ntiwari wabyemeye Right guys, njye rero ngira ngo mwabibonye abakobwa bararakaye muri abakobwa bageze mu gihe cyo gushaka bari atari aha ngaha noneho murampangaye ku icumi ni ku icumi gusa ebana umbwiye ati umusaza noneho ibintu urimo uradukorera muri iyi minsi ni iyicarubozo gusa ni The Choice Life mukomeje gukurikirana ngenda cya JJ mubera umuhungu cyane The Choice Live.